Radio umwe uyu munsi turi kuwa kane tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2023 tukaba tuje muri studio za radio umwe tugiye kurebera hamwe muri geopolitike uko ibintu bihagaze turareba ku bijyanye n'imikino ya francophonie aho uwitwa mushiki wabo akaba ari sekreteri General, secretary general wa OAF, uri wiriya muryango wa Francophonie. Nkuko twababwiye mbere y'uko batangira no kubitangaza amakuru tuyafite ko atazajya i Kinshasa. Yaba rwose ngo yarategereje invitation, sinzi niba ashaka kugenda kuri tapi rouge nka bimwe bya high table Kagame akunda kuvuga. Ariko twarabonye i Kigali yaratangaje ko ngo impamvu batazajya ari uko ngo batigeze bamutumira ariko tukaba twabonye uwo bita Rutundura minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Congo avuga ati il n'est pas prévu une invitation particulière pour le secrétaire de l'OIF on n'invite pas l'organisateur ducishirije yavuze ati mu byukuri ha invitation idasanzwe igenewe umuyobozi wa OIF cyangwa umuyobozi wa Francophonie kubera yuko mu byukuri nta gushobora gutumira umuntu utegura ibirori nko kuvuga ngo iwawe mu rugo ni wowe urimo gutegura ibirori noneho warangiza ngo ntibagutumiye kandi ari wowe urimo gutegura ibirori ahubwo ari wowe utumira abandi ukabona ko mu byukuri ari urwitwazo Kigali yazanye ngo ntibabatumiye ntibagize gute ariko turabizi ko ari bya bibazo bya diplomasi birimo cyane kandi birimo kubagusha hasi aho tubabwira ko ya ngoma ya Kigali rwose igeze hari ndimuka diplomasi yarabasize byarangiye igihugu bita Congo cyarangije rwose kubatsinda muri diplomasi kandi bikaba bizagira n'ingaruka no muri domene zindi mu bihugu bindi byose rukamubona ko mu by'ukuri n'amakipe y'u Rwanda cyangwa delegasiyo y'u Rwanda agomba kujya muri iyo mikino n'ibiki byose itazajyayo na mushiki wabo ubwe akaba atazajyayo ngo ni uko atatumiwe ariko Rutunda yamutumiye ati mu muco nkeka uko bigenda nta muntu utumira umuntu utegura ibiro utegura ibiro niwe utumira ahubwo mu by'ukuri mushiki wabo niwe watumiye abo bose bazaza i Kinshasa nonese bamutumira gute kandi ari we mushyitsi ari we utumira abandi ari we woorganize ibyo byose nabyo kwereka ko ya manyanga ya Kigali ari byo Kinshasa bita ubwenge ubukongomani barangije kwisobanurira ubwenge igijambo ubwenge i Kinshasa basa n'abashaka kuzarishyira muri dictionnaire kubera ko rivuga amanyanga yose y'abanyarwanda amanyanga ya FPR icyo bita ngo ubwenge Kinshasa barabizi ku buryo ubona ibyo bakina byose bakina bazunguruka kw'iryo jambo ubwenge kuko barangije kufunda abanyarwanda ibyabo rimwe na rimwe basaba ibintu kugira ngo bazabikoreshe cyangwa babibyaze indi nyungu ya politiki n'ibiki byose mu by'ukuri ariko bikaba aricyo bishatse kuvuga kuba atazaba hari wiyoboye ibi byose bifitanye connection hari aho bihurira n'izi ntambara za Kagame muri Congo aho bigaragara ko ngo hamaze gupfa abakongomani bagira hagati ya miliyoni 8 na 12 bikaba ari ibintu mu by'ukuri ubona ko byazanye ikibazo gikomeye umuntu bita Felix akaba yarazamuye igipimo cyangwa nivea diplomasi ya Congo ku buryo yashoboye kunokinga down cyangwa gukubitira mu kadeyi bari abagabo ba Kigali bari babeshejweho n'ibintu by'ibinyoma gusa ariko ubona ko abakongomani bashoboye kwisobanura ijambo ubwenge ubwenge bivuga amanyanga ya RDF yose cyangwa ya FPR yose barangije kuyavumbura bakayakubitira cyangwa bakayakubitira hakorobye ibi ngibi ntibyarebanaga na Francophonie turongera tugaruke n'ubundi ku kibazo cya Vincent Karega hariya wari wanumwe kuba
ambasaderi w'u Rwanda guhagararira u Rwanda mu gihugu cy'Ububiligi, ariko nk'uko mwabibonye mukaba mwaje kubona ko bamwangiye kubera impamvu kandi zigaragara, kandi kuko ni mu gihe uriya mugabo ni umwicanyi kandi yagaragaye mu bikorwa byinshi cyane by'ubwicanyi, haba muri South Africa, haba no muri Congo mu bwiyemezi bwiwe. Ni umuntu bigaragara ko na misiyo yari yahawe hariya mu Bubiligi hari ibikorwa by'umwijima yari atumwemo, ariko tukaba twaje gutangara aho twabonye ko umuvugizi wa guverinoma Yolanda Macron yaje kuvuga ko ngo u Rwanda ngo rwabajwe n'uko ngo bangiye bita Vincent Karega kujya kuba ambasaderi wo guhagarara u Rwanda mu Bubiligi, ngo kandi ngo babigizemo uruhare ngo ni igihugu cya Congo ngo ndetse na bamwe bo muri opozisiyo nyarwanda. Ariko aha ntabera ikigwari, ntago avuga ngo ni opozisiyo nyarwanda, ahubwo akavuga ngo na bamwe ngo bahakana jenoside. Niba twahandikiye Ububiligi tubabwira ko umuntu bagiye babohereje ari umwicanyi, bihurira he no kuvuga ngo abantu ngo ni abicanyi n'abahakanyi ba jenoside? Ubwo ni ba Jambo News baba bavuga ko ari bo babitangaje bwa mbere, ariko twese twari tubizi kuko twarabisabye, haba muri sosiyete sivile twasabaga ko iriya kandidatire itakwemerwa, haba muri RBB turabizi ko ibyo bintu byasabwe, haba muri MRCD ibyo bintu rwose twandikiye cyangwa twavuganye n'abariya bantu bari babishinzwe, bari bashinzwe kwiga kuri iriya kandidatire. Mu by'ukuri kandi n'abakongomani nabo babigizemo uruhare kuko nta n'ibanga ririmo. Mu by'ukuri kandi koko uriya mugabo ni umwicanyi kuko afite amadosiye menshi cyane amureba mu mpfu zabereye muri South Africa, cyane cyane uko mu byibuka ubwo bicaga umuntu bita Colonel Patrick Karegeya, ndetse bakanagerageza no kurasa umuntu bita General Kayumba. Biriya byose biracyari on records, imanza ziracyafunguye, nubwo ababigizemo uruhare Kigali yabaryamyeho, ariko abandikaga igumya kubashaki kubahisha mu mutaka wo kwitwa abadiplomate yo kugira zira kubaha immunité diplomatique, aho ukabona ko umuntu bita Vincent Karega isi imaze kumuvumbura. Buriya nkeka ko wenda azamushakira undi mwanya i Kigali, ariko mu bijyanye no kuba ambasaderi ho urabona ko ibyo bita profile ya Vincent Karega iriho amaraso, kandi Ababiligi kuba barayanze ni igikorwa rwose cyiza cyane, kubera ko tubizi kuriya mugabo agenzwa n'ubwicanyi nta bindi, kandi kuko muzarebeza ambasade zose z'u Rwanda aho ziri ntabwo zihari kubera ko ziharanira inyungu z'u Rwanda, bibereyeho kwirwa bahungita cyangwa se kwirwa babangamira umudendezo wabo bose, cyangwa twebwe twese tuba tubabwira ko igihugu kiyobowe nabi. Ibi byose rero nkaba ari byo twajyaga tubwira abantu ko bano bantu bihaye kujya muri za FPR bakiyajandika mu maraso, igihe kizagera bakabazwa ibyo bakoze. Kuvuga ngo Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe kandi dufitanye urubanza, hari abagira ngo batwikenera ariko bazayibona ubwo batangiye kubirukaho bagifite ubutegetsi, hari igihe uzibaza uko bizaba bimeze umunsi bazaba babuze ubutegetsi. Bikaba ari ikibazo turimo kubona ko muri diplomasi ibintu bikomeye cyane rwose, kandi kuko tukaba tubona ko i Kigali hariya ibintu byoroshye. Ikibazo cy'abakono nacyo gikomeje kuvugisha abantu benshi cyane, nubwo bakomeje gusa n'abashaka kukizinzikisa cyangwa se kukigira ikintu gitoya, ariko twongeye kumva ko hari abongeye gusubizwa muri gereza, aho bavuga ko nk'umuntu uriya wahoze ari Ministre Gatabazi yaba yashubijwe muri gereza, ariko abasirikare bo ngo barafunze nta byo kubafungura nta kanunu ntako, abasabye imbabazi abandi nabo bakaba ngo barazanze baragize gute. Ikibazo gishobora kuba barashatse gusa nk'aho bakigira gitoya kugira ngo abanyarwanda batamenya ni ibikirimo bitambuka, ariko mu by'ukuri byerekanye ko mu gihugu cy'u Rwanda Kagame bavuze ngo muzihe nzira ngo cyangwa bigenze gute, abanyarwanda ikigaragara cyo ni uko babuze aho bahera, babuze n'abarideri. Urabona nk'uriya muko uriya bari bimitse nk'umutware w'abakono, ntabwo mu gihugu nka kiri ushobora kumbwira ngo abantu 600,800 bahuye kandi bikomerezwa mu nzego zose bashyiramo umwami. Ese ko bamuhaye ubwami bakaba umuhango wo kumwimika, hazaba n'umuhango wo kongera kumwambura ubwami? Aho naho bazadusobanurira neza. Ariho nkwereka ko ibya FPR bicuritse, umuntu bamuhaye ubwami cyangwa ubutware ku manywa y'ihangu, bamuha ingabo, bamuha icumu,
hari abakuru ba polisi muri Musanze, hari abakuru b'igisirikare, hari abasenateri, hari abadepite, hari abacuruzi, hari ibiki byose. Mu by'ukuri inzego zose z'igihugu zari zihagarariwe muri uriya muhango. None Kagame ati mugomba gutwikuruguta mu byondo, mukitesha agaciro, mukigira zero imbere y'Abanyarwanda. Ariko Abanyarwanda hari icyo bavanyemo, kiriya ni ikintu gikomeye bavanyemo. Ariho ngaruka nkavuga ngo mu by'ukuri kiriya kintu cyatugaragarije ko mu Rwanda, nubwo bavuga biriya, igihe kizagera Abanyarwanda bakafata ibintu mu ntoki kandi muzabibona. Hari ikintu kimwe kigaragara muri iyo abagabo ba Kigali, kandi si bo bonyine turimo turabireba, ko mu karere, muri Afurika, ibintu byinshi birimo birahinduka cyane. Hari aba bategetsi bigize akari akajya, ariko turimo kureba ko birimo bigenda bihindagurika. Dusimbukira ahantu bita muri Niger, aho abasirikare bavuga ko bafashe ubutegetsi bigijeyo perezida wari uriho. Ese byaba bivuye kuki? Banyarwanda, Banyarwandakazi, murabizi ko twize kuvuga ko igihugu cya Mali cyirukanye base militeri y'Abafaransa, b'Abafaransa barimo gukoresha Kagame muri za Cabo Delgado ndetse no muri Centrafrique Equatorial. Mu by'ukuri babirukanye muri Mali, noneho ahubwo bahita bajya muri Niger. Ibi bintu bishobora kuba bifite connection kubera yuko byanze bikunze iriya coup d'etat. Ifite ikintu isobanuye, aho twabonye umukoloneli avuga itangazo ko baherutse ubutegetsi uriya perezida bamuvanye ku butegetsi ngo kubera imiyoborere mibi. Bakaba batangiye kuvuga ko hari umujenerali mu by'ukuri bavuga ko ari we ugiye kuba afashe icyo twakwita inzibacyuho, akaba ari jenerali witwa Salif Modi, akaba ari kuvuga ko ari we majoriti y'abasirikare yemeje ko ayobora inzibacyuho. Uyu jenerali Salif Modi akaba ari we rwose ngo bemeje ko agiye kuyobora inzibacyuho. Ese ibintu birashaka kuvuga iki? Ni iki cyateye ubwoba Abanyamerika? Ni iki cyateye ubwoba Abanyaburayi? Iyi ni coup d'etat ya karindwi mu myaka ibiri. Coup d'etat ya karindwi. Kandi turimo tubona ahandi naho mwabonye ko bose kandi ni abashuti ba Kagame, ni abashuti ba Kagame. Muribuka ko n'umuntu bita Macky Sall wa Senegal yashatse nawe guhindura itegeko nshinga ashutswe na Kagame. Ariko mwabonye ko abasenego bavuze bati Macky Sall rwose ntuzibeshye, Kagame arimo arakoshya, hano ntabwo Abasenegali ari Abanyarwanda. Nuko nguko akishaka kubitangira rwose, ibinyamakuru byinshi cyane byo muri Senegali bidakaye muri Senegali rwose byarimo byandika bivuga biti Macky Sall ugomba kumenya ko Senegali atari u Rwanda. Ibyo Paul Kagame akubwira yagusomeyemo diru nabi, nuko babyanditse. Ukaba ubona kuriya mugabo nawe rero mu by'ukuri afite ikibazo gikomeye cyane. Ibi ngibi bikaba bizagaruka tukabona turimo tureba n'ikibazo kirimo gikomeye muri Kenya. Muri Kenya naho Ruto nawe ntabwo yorohewe. Ruto afite ikibazo gikomeye cyane, aho imyigaragambyo y'abashyigikiye Raila Odinga bakomeje n'imyigaragambyo kandi mu kugwamo n'abantu benshi cyane. Ariko tukaba twabonye ko rero hashize ari muri Tanzania umuntu bita Ruto yaba rwose yaravuze ati yarisuye ati noneho rwose nimuhagarike imyigaragambyo, niteguye kuganira na Odinga. Ibi bishatse kuvuga iki? Igihugu cya Kenya nk'uko mukizi hari byinshi birimo bigaragara. Hari umuyaga urimo kuza mu bihugu bya Afurika, ubona ko mu by'ukuri hari umuhengeri kandi uzakura byinshi. Abantu baravuze bati intambara za Ukraine n'Uburusiya. Uburusiya bwavuze buti turabizi mwebwe mwe Abanyaburayi mwe, ibyo mwishingikirije ni imitungo muvana muri Afurika, cyane cyane Abafaransa. Aho Putin yavuze ati Ubufaransa bwo rwose nshatse kubufata ntabwo nkeneye kubuteraho na bombe, nzagenda nongorere Abanyafurika bigenge cyangwa biyomore ku Bufaransa, ko mubizi ibihugu 12 byose byo muri Afurika, muri West Africa bikoresha amafaranga
yo mu Bufaransa, ekonomi bakayicungira mu Bufaransa. Ni nayo mpamvu ubona ari ababa bashaka kugira ngo bashyireho abaperezida babo nyine ba papeti bakoresha ibyo bashaka, nk'aba bose mwabonaga nk'uko bashyizeho aba Kagame nyine bakoresha ibyo byose bashaka bakabajyana mu ntambara za hato na hato. Urumva ko ni ikibazo gikomeye, abanyagitugu bamerewe nabi hose. Uwo bita umanutse hepfo muri za Mozambique, umuntu bita Nyusi Philippe Nyusi nawe akaba ashutswe na Kagame, yari yatangiye gukora manevre z'ukuntu yareba ko yahindura constitution, ariko abo Mozambique no kabambwiye bati ntabwo bishoboka, barakubeshye, hano ntabwo ari mu Rwanda. Iritavuzwe rimwe muri Centrafrica naho ibintu niko bimeze, abaturage babo batangiye imyigaragambyo bavuga bati u Rwanda nibwo duteje ibibazo, duteje tubagerageye guhindura itegeko nshinga n'iki byose, nabo baramagana u Rwanda. Muri Mozambique mwabonye aho Kigali yatangaje ko ngo igisirikare ngo cya Mozambique ngo kigirire ishyari ngo ingabo za RDF ngo kubera Kongo ari ibihangange muri za Cabo Delgado, ukibaza ari RDF ari na Mozambique ninde wagira indi shyari? Bari abasirikare ba Mozambique bari iwabo bashatse banakubwira bati genda bako ngo babagirire ishyari, ariko ntibashaka kwerekana yuko ahubwo abaturage bo muri Mozambique barangije kumenya Kagame uwo ari we, Kigali FPR icyo ari cyo, barangije kwisobanura ko baza barimo kugira ibyo bakorana na Philippe Nyusi kugira ngo bikomereze kuri icyo kiraka cyabo cya Interseke hariya muri Cabo Delgado, bakaba batangiye kuvuga bati abasirikare b'Abanyarwanda nta kindi cyabazanye uretse kuzaza kumesinga up demokarasi yacu, ko mubizi yuko muri Mozambique bagira amatora, perezida agakora manda ebyiri akava akagenda cyangwa imwe, ariko Kagame akaba ashaka kubasomera mudiri kugira ngo ariko bagumaho kugira ngo umwe kwikura kariya kazi. Ukibaza uti hano barimo baravuga muri Mozambique ngo abasirikare ba Mozambique bafite ishyari RDF, ukibaza uti noneho se muri Centrafrica, Centrafrica aho abaturage batangiye kuvuga bati RDF, bigaragara ko Kagame arimo ari bujye kuduteza tubadera guhindura itegeko nshinga kugira ngo nawe yiyimike. Umva ko Kagame n'abantu yigaruriye ashaka kugira ngo bagumeho n'abagumye yibire mu ibyo bihugu byombi, abo nabo twumvishije ko Kigali yavuze ngo wagina ngo ifite RDF ngo nicyo kibazo, ngo wagina ngo niyo ngo yirwa ngo ikora propaganda mu banyagihugu ba Centrafrica ngo bange RDF. Ukibaza Mozambique na abasirikare bange RDF, Centrafrica wigina ngo niteze ibibazo ujya gushuka ngo abaturage bange RDF, wagira muri Senegal Macky Sall yasaba guhindura constitution y'abaturage bati hano ntabwo ari mu Rwanda, ibinyamakuru birahari ndabifite hano, aho baba bose banuse bati Macky Sall barakubeshye, Senegal ntabwo ari u Rwanda, Kagame yamara gushuka. Birimo kukwereka ko Kagame wetse n'ibindi byose ushobora kubatera mu mwaka kuko abakoranye nabo bose bafite ibibazo, reba Macron aho ibintu bimugeze. Birimo urabona ko iririya cycle yose ya Kagame iyo hose yashatse kwigarura kugira ngo abashyire mu gifunsi cy'abampatsi ihugu cyane cyane bari Abafaransa, nimba murabona ko mu by'ukuri bitarimo gucamo, kandi uyu muhengeri urimo kuza ukaba ukomeye cyane mu buryo bwa diplomasi. Turimo turabibona ko Kigali yajegajeje rwose, ni ibisenzegeri turimo turabibona, hamwe ajya avuga ngo opozisiyo ngo ntacyo dukora, najyaga mbabwira ngo divorce igenda buhoro, diplomasi igenda buhoro, ariko iyo imaze gutsinda ibi rezilita zitangira kwigaragaza mu buryo bwagutse. Mwe murabibona mu ntambara na Kongo, nababwiraga nti Felix yahisemo intambara diplomasi tudabone yashyize imbere arwana ku ntambara iyi ngiyi yo ku rugamba, arwana defensive kugira ngo abanze arwane ya diplomasi, yarayirwanye Kagame yirukira mu iyi ngiyi y'ibiturika, ibiturika baramufrena FDC n'abafatanyabikorwa bayo b'abazalendo bashobora kubafrena, ubundi igihugu cya Congo kibanza gikora diplomasi bamaze kuyitsinda. Ukabona ko mu by'ukuri Kagame ya mishinga yari afite yo kugeza abamatsi ibihugu ku mabuye y'agaciro ya Congo hariya za Rubaya, bintu byahindutse rwose. Aha turimo turabibona no mu rubanza rwa Mwangacucu i Kinshasa, ibintu byahinduye isura, aho Mwangacucu arimo gushinja bariya bakawe na Kagame ko inshuro nyinshi bagiye bamusaba ngo ajye gukora nabo bateze ikibazo mu burasirazuba bwa Congo ngo akabyanga.
Ibi byose nabyo hari amakuru menshi cyane kugenda asohoka bikwereka ko ibya Kigali byose ku karubanda turari buze kureba ku rugamba se ho bimeze gute bihagaze gute intambara umunsi ziriwemo n'ejo hashize ziriwemo aho turimo turavuga nyine umunsi wo ku wa gatatu kuva mu gitondo uzamutse hariya muri za Kiruriwe hariya aho bita muri za Kausa intambara zari zikomeye cyane rwose aho ibintu byari bikomeye ibintu bikomeye rwose aho turimo kubona ko FARDC irimo kugumya kubaka amapozisiyo yayo barimo baramanuka ibikoresho birimo biramanuka ariko mu by'ukuri tukaba tubona ko ikintu bita wazalendo bakomejemo rwose intambara barimo barakubita RDF ku buryo bugaragara nk'umunsi w'ejo ku wa gatatu ejo hashize nyine muri ibi bice bya Masisi cyane cyane hafi ya ruguru ya za Kibarwe hariya bakaba barakubise barishemo hafi 20 bangahe bagafata amateka 9 bitanze muri wazalendo 14 bitanze muri FARDC kwereka ko barabaye mu 23 intambara itangiye kubananira birimo birigazagaza cyane ko kandi koko iratinze kandi iraduteruma iri kure cyane bitwaremo bibatenye n'abaturage kubera yuko barimo kugenda biba bashaka ibyo kurya bagira gute ibyo byose uko bagenda biba bagira gute bigenda birimo kugenda bibatenye n'abaturage aho nko ku munsi wa kabiri hari aho bita za Butare ubwo uzamutse ruguru ya za monestere uzamuka werekeza za Kicanga akaba ariho bagiye mu mirima y'abaturage birayi byari byeze ikigo byose bagashaka kwiba ariko wazalendo bakabibatesha bakubita nabi cyane bakabaherekeza bakabageza ibirometero bigera kuri 12 ibi byose mu biragaragara ko intambara wazalendo barimo barayimetiriza kandi siho honyine muri Masisi na za Tongo hariya naho ni uko bimeze wazalendo baramenyereye inguni zose z'ishyamba wamanuka muri Rucuru naho niko bimeze wazalendo bamenyereye ririya shyamba kandi intambara barimo kurwana n'intimu ya Vietnam neza aho uburaha metiriza kandi ukontorora abandi bakahanyura barimo bayobagurika zambushi n'iki byose n'imirwane barwaniramo bikaba ari byo bigenda biha avantage bariya wazalendo wazalendo bakaba bakomeje rero gukora akazi gakomeye cyane ariko tukaba tumaze iminsi dukurikira tubona ko FARDC nayo irimo kugumya kwigwizaho ibitwaro byinshi cyane kwigwizaho abasirikare benshi cyane barimo kuva muri za Brazil muri za bagiye gutorezwa muri za Vietnam muri za Cambodge tukabona barimo kuva muri za Israel abasirikare benshi cyane aho turavuga ntabwo tuvuga 1000 cyangwa 10,000 cyangwa 20,000 turavuga 1,000,000 bigera ku 120 ibi byose Felix yabikoze yicecekeye cyane aribwo yabwira Kagame ati uzongera gutera Kongo z'abarupiyahura Kagame ukabona ko mu by'ukuri arimo kugenda acecekeshwa kubera yuko Kongo noneho igeze kuri cya kivuga ngo uravamo ntuvamo wa murongo bababwiye nyirantare ngo Kagame ajye agaca ubu Kongo yarabuciye mwumvise Felix avuga ati hari abirwa baririmba ngo bazafata Goma Goma ntizigera ifatwa ari cyo ushatse kuvuga Kagame na RDF rwarimba ngo bazafata Goma nabwira abaturage ko batazigira bayifata ari cyo yirishinyikirije kandi bagabo ba Kigali barabizi kuturusha akarimo ndimo kugaruka nkavuga ariko se ubungubu baba generali bacu batekereza ikizi intambara bagiye kwinjiramo baba koloneli bacu batekereza ikizi intambara bagiye kwinjiramo bari abamajoro batekereza iki cyane cyane ko mu bifuro bagane noneho by'abadepite abasenateri ubona ko harimo bi ngo barimo bwose bacunda amarima igihugu wavuga ko kitawe ntabwo yaba yibeshye kuko n'uri yari ugiye kwimika wa mugani ashobora kuba yaracunze akavuga ati turimo turabona igihugu gipari kitayobowe kandi kuko n'umujyi wakubaza igihugu kiyobowe nose mubona inama za minisitiri muracyabona ziba ziba kangahe izo nama z'abadepite zo ziraba zikurikiza bikwiga ko ni agatsiko gusa kama mafia atanga ibyemezo gusa barimo gushora abana ba Rwanda muri ziriya ntambara kandi batazatsinda kubera ko turimo turayibona ko iyi ntambara irimo irerekeza hahandi igomba gutangira nkeka ko
abantu batagumye kwihangana ariko nkeka ko Fire se mu kwezi kwa munani mo hagati werekeza mu kwa cyenda offensive izaba nimba umuntu bita Kagame ataravanamo RDF kubera ko bigaragara ko n'utundi twa plan BC bari bafite kwaba ari utujya guca se kwaba Sasungwe Songo ariko bateza umutekano muke muri Kinshasa utwo tuntu twose baratuvumbuye ari gushaka gutekano kunyura za Zambia bakareba ko wenda banyitunguka za muri za Katanga ari bagateza umutekano muke ibyo byose Kongo yarabivumbuye ariyo hahandi Kinshasa barimo kuvuga ngo ubwenge ubwenge minzi amanyanga yose ya Kagame na RDF na FPR barangije kuyavumbura kandi kubona ko bagenda babyitwaramo neza cyane ubona ko bya bisazi bya Kagame na RDF bisa n'ibigenda bikira kubera yuko kiriya yajyaga avuga ngo tuzayirwanira hariya ngo nta muntu uzatubaza ngo nta mubaraka ngo ngo ntabwo tuzarwanira hano ngo tutazamena televiziyo z'abakecuru ariko ibi byose ntabwo bakongera kubisubiramo kubera yuko umugabo Faci Felix yarababwiye ati muravamo cyangwa ntimuvamo amagambo ni abiri muravamo ntimuvamo ariko amakuru tugumya kubona tuvana ku rugamba nuko ibintu bikomeye cyane intambara irimo iragenda ibananira M23 nabo harimo gushwana cyane umuntu bita Wiringoma aka kanya ashobora kuba afungiwe ahantu bita Irunyonyi babanje kumufungira hariya ibunagana bakaba bamurega ko ngo yari hari amafaranga yaba yarariye ni muri bya bindi birwa bishyuza biba rubanda bagurisha amabati y'abaturage ihene inka mwabonye nka za nka bagiye gusahura kwa Rujugiro zigera ku 400 ibyo byose n'izo bibirwa bagurisha batangiye gushwaniramo bakaba bamurega ko ngo ashobora kuba ngo baramwumvishije n'amaudio ngo ashaka kugurisha amabanga y'ayo 23 kuri FARDC ese ibi ngibi byaba ari byo koko dukomeza no kugira andi makuru ko hari abandi bamwe mu bayobozi ba M23 bafungiye i Kigali barimo barazira iki barimo baritotomba ku bijyanye n'iriya ntambara abona ko batazatsinda batazagira gute birimo byumvikana baba bafunze se kugira ngo RDF no taking over cyane cyane ko turimo kubona ko mu by'ukuri intambara irimo iragenda inanirana keretse umuntu w'umuswa ntabwo bisaba kuri umusirikare kugira ngo umenye ko intambara RDF ishaka kwinjiramo yarangije kwitsindwa uretse kumya kwicisha abana ba Rwanda ngo twakomeje kugenda tubona abafatirwa ku rugamba n'abitanga ko nk'umunsi w'ejo nababwiye ko hari 9 bitanze muri Wazalendo na 14 bitanze muri FARDC aho hose bakaba hari amakuru menshi cyane bagenda batanga ku bijyanye n'imibereho n'uburyo barimo bapanga n'ibibazo birimo aribyo bikwereka ko mu by'ukuri umugambi wa Paul Kagame wo kongera kwisubiza bombe byabubaye kugira ngo ashobore kugeza kuri yampatsi ibihugu mabuye y'agaciro twavuga ko Faci yamenye inshishi mu isupu bitakirimo gukunda akaba ariho tuvuga tuti banyarwanda banyarwandakazi ibintu birakomeye Kagame yigize umuntu w'igitangaza atanga bamwe mu baperezida ba Afurika rwose basa nk'aho bamuyobotse ariko muri babona birimo birimo biraba muri Mozambique RDF ifitanye ibibazo na minisitiri cya Mozambique Central Africa RDF ifite ibibazo n'abaturage Kigali ikabeshyira Wigner muri Senegal Kagame yasomeye Modiru Makisari kugira ngo nawe yabe umudutateri nka we abaturage bahita bamubwira bati hano ntabwo ari mu Rwanda Niger kudeta mu perezida nawe bishobora kuba arimo no kuva ku kibazo cy'ingabo z'abafaransa zirukanywe muri Mali we akazakira hariya muri Niger ibi byose akaba ari ibintu turimo kugenda tubona ko mu karere harimo umuyaga cyane cyane ko ikibazo cya Congo gishobora kuzatuma noneho habaho umuhengeri mu karere kandi ukomeye twabonye ko no muri Kenya naho harimo ibibazo bikomeye cyane ariko Ruto ashobora kuba yagirinze hapo akaba ashaka kugira ngo ajye kuganira na Odinga ibi byose kandi twagaruka no mu Uganda naho tukaba turimo kubona ko naho amazi cyangwa ishyamba tayiryeru naho harimo ikibazo gikomeye cyane muri UPDF na NRA yuriya mugabo bigaragara ko nawe Museveni ashobora kuba adafite umuntu azasigira ubutegetsi naho harimo ikibazo gikomeye cyane mu Rwanda aho Kigali hariya nababwira ngo muri FPR naho umuri uri muri atogota cyane cyane mu RDF umuri muri atogota kubera ko barangije bara bose barimo barabona Kongo urimo kwitegura intambara barimo barabibona
kandi arabizi ko abazinjira muri iriya ntambara hazagaruka mbarwa, barimo barabibona. Uyu munsi mwahoze mubona indege zawe zirimo gukora patrouille, za ndege za Sukhoi, za reconnaissance, yaba nari ya madrone yiriwe arimo gukora reconnaissance, kubera ko yari afite amakuru ko hari RDF yinjiriye ahantu bita hariya umupaka, binjiye bagiye gutanga umusada aho bita mu Kitagomwa, ndakeka aho ngaho hose ukabona ko mu by'ukuri ibi byose ari intambara barimo kubona, kandi ibateye ubwoba. Isaha n'isaha iyo ari yo yose izaturika, ese Kagame arinjira yataka iguma aho ngaho? Ni ikibazo cyo kwibaza, kubera ko umuntu bita Faca yavuze ati guma ntizigera igwa, kandi nanjye narabwiye ngo Kagame niyataka guma Kigali zararivuyemo. Ngaho nibereye ashobora kuba afite gahunda yo kuzasiga asenyesheje ibyo yubatse, cyane cyane ko abantu nka bariya ari abantu baba bikunda, bumva ko batagira ibyo basigira n'abo babyaye. Nta mbona ko mu by'ukuri ari ibintu bikomeye cyane kandi bitazapfa korohera Abanyarwanda. Abanyarwanda rero mwumva babona ko ibintu ari byinshi cyane birimo byisukiranya, aho mubona abantu ngo nka Visi Perezida wa Sena rwose yiyakiza cyangwa akiriga akagira gute n'ibyo atakoze n'ibyo atagize gute, tukabona bariya bose ngo basabye imbabazi ariko ngo nazo ngo barazanze ngo bazisabye nabi ngo ntizihagije ntibigize gute, tukibaza niba igihugu cy'u Rwanda kiyobowe n'izo mbabazi Kagame akunda, niba ari bamuhamuriyemo umuti kugira ngo abantu bose igihugu cyose kijye kimusaba imbabazi. Sinawizi ubundi mu gihugu gifite umutekano, none abantu bari barashinze leta mu kindi gihugu, hari ubutegetsi, hari ibyo twita minisiteri, hari nani cy'ubucamanza bwagombye ko bakurikirana izo zarimo, ariko urabona ko ni ibintu biri hagati mu hagati ariho byerekana ko muri FPR birimo bitogota. Hari ibyo mbabwira ngo Kagame wibeshye ngo Abanyarwanda ngo ni abana beza, arabibona ko one day ntihazaboneka umuntu uyu bajya imbere bazatungurwa, umuntu umwe agiye kwimika Juste magana inani babonetse, harimo n'ibikomezwa n'abajenerali, birakwereka ko mu by'ukuri kandi ibi byose bifitanye n'intambara iri muri Congo. Turabizi ko bariya bagogwe barinda Kagame anabashyira ku rugamba, intambara barayizi kandi bayifushijemo benshi, arimo aragira ngo n'udusigaye tuzagweyo. Bagogwe buri munsi ndababwira abanyamasisi nti Kagame afite gahunda yo kuzabamarisha, ngo niki niki twarabiberetse kuva intambara itaranatangiye, nabwiye nti Kagame afite kuzafata Abagogwe akabagira ikiraro cyangwa ibitambo kugira ngo azigire ku mabuye ya Rubaya yakoranye na bamwe mu bisambo by'Abagogwe, niko nzabivuga kuko abantu bakomeye cyane bagize gute, akabona ko mu by'ukuri twibaza tuti abandi bana bagira abajenerali b'abajenerali bakagira bakoneye bakoneye koko bakagira amamajoro y'abakoloneli koko bavuga ijambo rikijyana, bakagira abadepite bazima, bakagira abasenateri bazima, ariko twebwe dufite abantu ubona ba Cyenyege ba Kabadi, aribo mvuga ngo igihugu cy'u Rwanda gifite ibibazo, ari nayo mvuga ngo ubutegetsi bwa Kagame na FPR bubakiye ibintu ku musenyi, umuyaga nuza bizasenyuka. Nibyo mugiye kubona ko Felix yashoboye kurimbura rwose, ntabwo nabyita ko yashenye, yararimbuye diplomasi ya Kagame yose y'ubwenge, ya diplomasi y'amanyanga y'ububeshyi, ubona ko yayikubise ku karubanda. Ariko nanone ngumya kubwira abantu muri opozisiyo bagomba gushyiramo imbaraga, kubera yuko imirimo twakoze itangiye kugenda yigaragaza. Mugumye aho muri bihugu murimo hose, mugumya mwegera abo bose bafata ibyemezo bivuga rikijyana, mubasobanurira ikibazo cy'u Rwanda. Naho Kagame na FPR, Kagame yavuze ko ngo atazigira aganira n'Abanyarwanda, namubwira ngo biri mu nyungu ze, cyangwa se hari igihe azabisaba atakibibona. Abanyagihugu bose niko bigenda, abantu barabinginga bati ariko nyamuneka baganire n'abanyagihugu, mukumvikana uburyo mwayobora igihugu, bakikubita mu gatuza, bagakubita ubufuni, bakagira gute, ariko igihe kiragera aribyo bajya bavuga ngo iyo imicungwe cyangwa iyo imbuto ku giti zahiye
nta muyaga ukenewe cyangwa kuzunguza igiti kugira ngo zigwe. Urabona yaba amatunda, yaba amapera, yaba avoka, yaba papaye, iyo yarangije gushya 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 gushya, ntabwo hakenerwa umuyaga cyangwa kuzunguza igiti kugira ngo zigwe. Nicyo rero mbabwira ngo na Kagame nawe na FPR yiwe bameze, hari za mbuto ziri ku giti zarangije gushya zigira gutya zigahanuka. Nicyo kintu ubona barimo gutinya, nkeka ko bakagombye kuba abagabo, ko Kagame ashobora kuba yabonye Ruto tubahisemo neza, niba yemeye ko agiye kuganira gushyikirana n'umuntu bita Odinga. Kiriya ni igikorwa cyiza, kuko ubona ko abaturage bakomeje kwerekana ko rwose ibintu bigomba guhinduka, bagomba kugira ibyo baganiraho. Abapfa barapfa, ariko kubera ko bazi icyo barwanira, abaturage bakomejemo no kubona ko Ruto yagivinze up, cyangwa yavuze ati ninkomeza gutya nshobora no kubura n'ibyo nari mfite. Kagame nawe ngo azi ko ngo na FPR ngo bazi ko ngo bafashe Abanyarwanda amateka, ngo rwose bafite icyizere ko rwose nta muntu uzabambura ubutegetsi, ariko urabona ko nabo ubwabo mu hagati birimo biratogota. Banyarwanda mushonje muhishiwe, turabizi ko imbere mu gihugu hari benshi batwumva, hari benshi bafite ibyo bakora. Ikibazo ni ya filimbi itaragera, iyo tujya tubwira ngo Kagame aribeshya cyane, no muri yaba Mulinda cyangwa muri ba RDF hazavamo abazamurwanya. Ibyo byo muzabibona, ntabwo ndi umupfumu ku byo mbabwira, murabibona muri bariya mubona hariya. Abenshi hari abifuza bati icyatuvaniraho iyi ngoma ya FPR 80% na DDR 90%, kandi n'agatsiko gatoya k'abantu bakeya nabo batangiye kubura control, bameze nk'ikimodoka kimanutse kuri buranga cyabuze break. FPR ubu ni kumeza ni ikimodoka gipakiye abantu kimanutse kuri buranga kidafite fre, umushoferi wacyo kandi akaba ari Kagame. Mu by'ukuri Kagame atwaye ikimodoka kuri buranga, amanutse Shyorongi hariya kuri buranga atwaye ikimodoka gipakiye abantu ariko kidafite feri, kizarangirira harya hasi mu manga, niba mubibona. Ibyo tubabwira ko abanyarwanda batangiye bagumye gutekereza, bagatangira kubona ko ibintu bitari bya bindi. Babona ibyabaye kuri Vincent Karega ko ari ingaruka z'ibyo yabayemo yijanditsemo, tukaba tubona ibya mushiki wabo Louise Kinshasa, zikaba ari ingaruka zo kwa rya vuzivuzi muzi ibintu yavuze kuri Kongo igihe kirekire cyane, bikaza noneho gukomera ubwo bari mu nama ya Francophonie muri Tunisia. Amagambo yavuze ntabwo Imana bayakunze, nazo ni ingaruka tugenda tubona, n'abandi igihe cyabo kizagera, cyane cyane ko tubizi ko na ICC nayo yarangije gukora liste ya bamwe mu basirikare b'abajenerali 8 barimo gushinjwa ibyaha bya masakre cyangwa jenoside bakoze muri Congo, aho babarega ubwicanyi bwakorewe muri Kishishe, ndetse hakaba hari n'ibindi byobo 16 uriya mukuru wa ICC cyangwa wa CPI, urwa rukiko mpuzamahanga ruhana ibyaha by'intambara, babonye muri Nord Kivu hariya RDF M23 barimo kurwanira. Ariko ibi byose tukaba tubona ko ya ntambara twari dutegereje igiye kuza, akaba navuga ngo ese RDF iri tayari, basirikare mwashaka gupfira iki? Iyi ntambara ko mutazayitsinda biragaragara, twarabibonye twarabibabwiye. Uretse kuba mugiye kuzasiga inkuru, ukasiga inkuru mbi musozi, ariko nkaba mvuga ngo ntarirarenga. Abasirikare babona ko bakunda igihugu koko, bakagombye gutabara igihugu kikava mu manga, ariko ibi niho birimo byerekeza. Nongere mvuge ngo Kagame na FPR nyuma y'ibi byose bifitanye urubanza, amaherezo y'inzira ni mu nzu, kandi hagowa bose bagumya kwiruka inyuma ya FPR irimo guhirima. Ubabwire ngo amateka ntacyo yabigishije, namwe muzaregwa ubufatanyacyaha. Tuzababaza uburyo mwishimo Kizito, tuzabaza uburyo mufunzemo Karasira utangiye kugira naho arimo kwisabira ko bamwica kubera iyicarubozo bamukorera. FPR ifunga Karasira kubera ko avuga ko FPR yamwiciye ababyeyi. Yesu, FPR
yamwicaye ababyeyi. Ninde wari umukada mukuru hariya aho bicaye ababyeyi be mu Bugesera? Ni Tom Ndahiro. Tom Ndahiro niwe wari umukada mukuru, nibo bahitagamo abo bica, abo bagomba kugira gute. Ibi byose ni amateka arazwi. Tuzababaza aho Bahati, Umusizi Bahati ari he? Tuzabaza icyo bafungiye umuntu bita Mushayidi Idamani. Azazira ko yavuze ukuri se? Ngaho rero nk'umuntu nka Tom Ryabagamba wamuhaye ubuto bwe bwose, yamuhembye kumufungira ikuzimu. Umuntu nka Rusagara, Shinari Rusagara, nuko yavuze ngo wabu is finish. Kagame is finish. N'abamukurikiye bose bararangiye. Yaba bajyanye igihugu. Igihugu bakijyanye mu ntambara. Kandi intambara bazayitsinda. Kuko bazasiga bicisha Abanyarwanda babashyizemo mu kibazo batazivanamo. Ariko igishimishije ni uko hari Abanyarwanda bumva ibyo byose tuba tuvuga, hakaba hari n'abaturanyi aho dukomejemo muri opozisiyo nyarwanda, aho dukomejemo kuganira n'ibihugu by'ibituranyi ndetse n'iby'amahanga, tubereka ko rwose bagumya guca inkoni izamba, bakamenya ko umuntu nyarwanda akenewe kubohorwa, ko ahubwo ibyo baragatsiko gakora ari agatsiko k'abantu bakeya. Tukaba tunashimira umuntu bita Felix Tshisekedi wisobanuye akavuga ati njyewe abanyarwanda nta kibazo akungumana ifitanye nabo, edayeri ni abashiki bacu, ni barumuna bacu, ni basaza bacu. Ati ikibazo ndakizi ni Kagame na mafia cyangwa na trick bafatanyije, icyo ngiyo tugomba kuzavana. Felix ntabwo yaciye ku ruhande, yabivuze nk'uko bigomba kuvugwa. Yavuze ati Kagame na trick bafatanyije ubugizi bwa nabi kugusahura ubu mafia, bafatanyije na bimwe muri za kompanyi z'amahanga ni na bampasi b'ubu mu gushaka gucamo ibice igihugu cya Kongo kugira ngo bagumye bibire. Kagame we arireba gusa, kuko ntareba abanyarwanda muri rusange. Aramuvuga ngo abanyarwanda, abanyarwandakazi, mufungure amaso, ibihe ni bibi, ibihe birimo biragenda byegereza bya bihe bibi, kandi utazafata ngo akomeze. Habyarimana yigeze kuvuga ngo igihugu kigeze mu bihe bibi, ngo bari mu ikorosi rikomeye, ngo udafata ngo akomeze ngo ararisigaramo. Na FPR nayo, FPR ya Kagame, Kagame na FPR bageze mu ikorosi rikomeye, utazafata ngo akomeze azarisigaramo. Kandi abantu batekereze ko nyuma ya Kagame na FPR hari urubanza. Yabona kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR zifitanye urubanza, hari abatayibona birabareba, ariko birimo biraza kandi biraza mu bireba nk'uko bisanzwe. Rero nanjye François Mutuyimungu, uyu munsi amakuru arimo kugenda azari menshi cyane muri jeho politiki mu karere, ariko ibi byose tuzagumya kugenda tubibaganirizaho kugira ngo mutagira ikintu na kimwe mu misinga cyangwa mucikwa. Murakoze.